Preface ashimwe nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu ubuntu amahoro biva ku mwami Imana ndetse n'umwana wa Kristo no kubana n'umwuka wera ngo bibane n'imitima yanyu muri uyu mwanya nongeye kubaha ikaze kandi mu cyigisho twatangiye mu gitabo twatangiye cy'intambara ikomeye aho twe turimo turi bushize ku ijambo ryibanze twarebye ibintu byishye cyane uyu munsi tugomba dusoze iyi ijambo ryibanze kugira ngo twinjire mu gitabo neza kumva ijambo ryibanze njyewe tubana muri ibyigisho ni Daniel tuyishime kandi fatanya na Janvier ni Hanabayo reka mbere yo kwinjira mu cyigisho nk'ijambo ikaze adushyira imbere y'Imana kugira ngo ubwo tugiye kwinjiramo mwuka wera abanimo natwe urakoze urakoze data mwiza kuri Imana ikomeye izina rya rihimbazwa amena tugushimiye ko uri umuremyi wa byose kandi tugushimiye ko uri Imana yahozeho kandi n'ubu ngubu ukaba uriho yewe na indi Imana ihwanye nawe mu ijuru no mu isi uwiteka izina rya rihigo hejuru amen abana bawe tuje imbere yawe ni ukuri dukoreye isoni n'ibyaha byacu uwiteka tuje imbere yawe twanduye rwose uwiteka turakwinginze ngo utubabare icumuro byacu amen mana nzima nta kindi tugushakaho uretse ko dushaka guhitamo ubugingo turakwinginze ngo uduhe ubugingo amen ubwo tugiye kwiga ino jambo reka ritubere ubuki kandi data rituryohere kugira ngo risabe mu mitima yacu kugira ngo rigire ikintu rihindura mu mibereho yacu kumera ya byose tuzibane nawe mu ijuru amen ngabana natwe umwuka wawe muziranenge wadusezeranije adusesekaremo kandi umuntu wese wumva n'amagambo reka mwuka wawe muziranenge nawe amubeho mu izina rya Yesu dusenze amen amen murakoze kwari turimo tureba ijambo ry'ibanze mu gitabo twabonye ibintu bikomeye cyane ni icyigisho cyafashe iminota igera muri irenga 40 ariko harimo ibintu bikomeye cyane turimo tubona uyu munsi wani twarebye uburyo kibiriya yanditswe mu myaka irenga igihumbi 400 ndetse tureba n'uburyo cy'abantu bamaze imyaka irenga 2500 nta bibiliya nta gitabo kiriho kandi bizera imana ibi biduha gasopo yo kugira urwikozo kwitwaza uyu munsi ngo ibitabo byarahindaguritse ibiki n'ibiki mu gihe abantu babashije kubaho ntabyo bafite kandi bakumvira imana twabonye n'uburyo yanditswe n'abantu batandukanye ariko bagakomeza guhuza mu kintu kimwe babonye imana icy'ingenzi twabonye ko mwuka wera ayobora abantu mu ijambo ry'imana ijambo ry'imana n'umwuka wera ni ibintu birifatanye mwuka wera ntashobora kuvuga iby'ijambo ry'imana itavuga n'ijambo ry'imana ntishobora gukora ibyo mwuka wera atemera ni ibintu bimwe ni ukuvuga ngo twabashaka gukurira inzira ku murimo abantu bavuga ngo muri iki gihe tugezemo ngo ni ugukoresha ubwenge bwacu cyangwa ngo tugakoresha analize ngo dukoreshe analize oya tuyoborwe n'ijambo ry'imana uko ryanditse uko rivuga aho tunaniriwe dusaba imana idushoboze ariko tudakoresheje analize yacu n'ubwenge bwacu kubera ko mwuka wera avuga ibihwanye n'ijambo ry'imana kuko ni bamwe ntaho batandukaniye kuko uyu munsi usanga abantu twabonye twabitanze muri uyu tukuntu usanga abantu akinjira mu rusengero akareba ikintu pasiteri akoze akareba ikintu umudiyakoni akoze akareba ukuntu abaririmbyi bambaye ati ibintu byararangiye byarashoje akarusohokamo akagenda ibi bintu uko wabikora kose ushobora kuvuga ko mwuka wera ukubaye ko ntibiri mu ijambo ry'imana ntibiri mu mwuka w'abahanuzi twizera ni ukuvuga ngo inyandiko uko iri nubwo yahindurwa mu gihe dusabye mwuka wera atuyobora mu kuri kose kandi twabonye isezerano muri Yesaya ngo hazabaho inzira nyabagendwa ngo umugenzi nawe yabonekwa nabo azayiyoberwa mu yandi magambo iki gitabo cyo cyerekana intambara ikomeye ni intambara ahereye mu ijuru aho kuri gushyirwa ahagaragara kose n'ikinyoma cya Satani kigashyirwa ahagaragara cyose ngo ushaka kugendera mu kuri kwa mwuka akugendera makuzi ushaka no kugendera mu mwijima n'uburindagiza buriho mu gihe cy'imeruka niwe abugendera amaze ko ari uburindagiza kandi ko ku musozo wa byose hazaboneka ikindi kintu gikomeye cyane buri wese aho azaba ahembwa ihwanye n'ibyo yakoze mu gihe yari ariho n'aho yari ari buri wese akakira ibijyanye n'umusaruro w'ibyabayemo intambara ikomeye rero ni intambara ikomeye kuko ntifite uruhare na rutoya mu guhisha ukuri kuko aba kuri bose ntifite umwanya na muto wo kugira ikintu iduhisha ahubwo kudusobanurira umwijima uwo ari wo n'umucyo ari wo buri wese ahagarara aho abasha kumva niba ubyibuka twasoje ku magambo turimo tureba
uburyo kimwuka wera azakomeza kubana natwe hano kwabuza amagambo akomeye ngo Bibiliya ubwayo ivuga uko abantu mu buryo bw'umwuka wera bahawe ibihano imiburo inama amabwiriza bifutanye isano n'ibyanditswe ivuga nanone abahanuzi babayeho mu bihe bitandukanye ariko ibyo bahanuye bikaba bitaranditswe ni muri ubwo buryo nyuma yuko ibyanditswe bishyirwa hamwe ari inyandiko zera umwuka wera yari agikomeje umurimo we kumurikira uno kuburira no guhumuriza abana b'Imana hari cyo batubwira ndetse ndumva n'ubanze cyo gitabaye ko na nyuma y'abantu bazakunda guhishurirwa ariko byazahishurirwa twabonye ko ntibazahishurirwa ibintu habanya birwanya Imana birwanya ijambo ry'Imana aho kuzaba ari ukuri kushobora gusobanura ibintu neza kurenza uko twabyumvaga mbere bizayemeza nk'igihe Yesu akavuga ngo mwitekereza kandi kuvanaho amategeko cyangwa gukuraho ibyahanuwe ahubwo naje kubikomeza mu yandi magambo naje kubisobanura mu buryo buri deep none ngo byumvikane neza ngo uwo mucyo ngo icyo mukera ngo umwuka wera nazatsinda bise ngo umwuka wera naza azenda kubyanjye ibyo baha kuko azabaha ukuri kose nazabasobanurira turakomeza dusoma Yesu yasezeraniye abigishwa bati ariko umufasha niwe mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose uwo mwuka wera azabigisha byose abibutsa ibyo nababwiye byose abibutsa ibyo nababwiye byose hari ibintu Yesu yabwiye abishobeye ntibabisobanukirwa byinshi niba nabyitaho niba nabyumve ariko niwe mwuka wera ubwo azaza hari ibintu wasomye mu ijambo ry'Imana ntiwabyumva azabikwibuka hari ibintu warebye ku byaremwe ntiwabisobanura azabikwibuka hari ukuntu wabonye ukuntu ibintu bibaho mu buryo bw'abantu ariko umwuka wera naza buri kintu cyose kizakubera isomo kandi umenye impamvu zacyo kandi azababwira ibyenda kubaho ibyanditswe byigisha neza ho kugeza ubu aya masezerano adahagarariye ku ntumwa ahubwo yakomeje kuba yitorero ry'Imana ibihe byose natwe umwuka wera naza azadukorera uyu murimo nagano masezerano nayo intumwa gusa umukiza ahamiriza abamukurikira bose ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi intumwa Pawulo yavuze ko impano n'ibihamya by'umwuka wera byashyizwe mu itorero ry'Imana kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzashobora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rukitse rw'igihagararo cya Kristo umwuka wera n'ibihamya impamvu tubifite so kugira ngo tubivurisha abarwayi so kugira ngo tubikoreshemo dukorera ubutunzi bw'isi ahubwo ni ukugira ngo bifashe itorero gukura cyangwa bifashe abana b'Imana gukura ibyo adasobanukiwe bisobanuke kugeza aho umwana w'Imana asubira ishusho ya ishusho y'Imana ariyo shusho ya Yesu itaboneka kandi noneho babumwe mbega umwuka wera umwuka wera ni ibyo kurya by'abanyabyaha bishobora kubahindura abana b'Imana ni wo muti wonyine ushobora kurera umunyabyaha ukamuvana mu byaha ukamugira umukiranutsi ngo kugira ngo bagire ni ukuvuga ngo umwuka wera n'ijambo ry'Imana ni ibihamya biri mu itorero biramutse byiringiwe byasubiza umuntu bikongera akamugira Adamu wa mbere waremwe uko Adamu yari ameze afite isura y'Imana ngo bagire igihagararo cya Kristo intumwa Pawulo yasabiye abizera bo muri Efeso ati kugira ngo Imana y'umwami wacu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera mumenye n'ubwishi bw'imbaraga zayo butagira akagero izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri umurimo w'umwuka wera ko umurimo w'umwuka wera ko umurikira intekerezo zabo uhishurire ubwenge bwabo amabanga y'ijambo ry'Imana niyo migisha Pawulo yasabiye itorero ryo muri Efeso ngo noneho bamenye ibyo batasha kumenya umunsi basobanukirwe ibyazazaho mu ijuru iby'ingwano z'abera bagira ubwenge niba wiki mu gitabo cy'umugenzi
mukristo wamubwiye ibintu byose biri mu ngorane agiye ingwane ziri mu nzira agiye kunyuramo ariko byose avuga ngo yes nibyo izo ngwane zihari ariko ntibyagiranwa n'ibyiza umwuka wari arimo mishurira nzabona imbere amen igiye Yesu ngo ari kumusara nawe satani yaraje amwereka kaga agiye guhura nako amwereka intimba amwereka kuri cyo abagiye gupfira abagiye kumubamba ariko ngo amenye ko hari abantu bazabaho babikeshije amaraso ya meni ati biramaze ngo kubwibyiza byamushyizwe imbere ese iyo byiza ndabimushyize imbere ni umwuka wera umwuka wera atagahishura ibintu bigatuma umuntu ashobora gupfa seka cyane bigatuma umuntu ashobora kujyana kutwikwa kwiyakwa n'umuriro agatwikwa aririmba indirimbo ya 34 ngo naho nabona amahoro agenda wiyomoka nk'uruzi naho na mfite ishavu naho na n'ibyago nkunda kuririmba ngo nguwe neza mu mutima ni neza ndatuje ko nguwe neza mu mutima kuko mwuka wera mishurira byose nyuma yo gusukwa gutangaje kumwuka wera ku munsi wa Pentecoste Petero yahuguriye abantu kwihana no kubatizwa mu izina rya Yesu kugira ngo babarirwe ibyaha aravuga ati kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu umukiza yahishuriye umuhanuzi Yoweli ko mu minsi ibanziriza umunsi ukomeye wo kugaruka kwe hazabaho ugusukwa kudasanzwe k'umwuka wera ubwo buhanuzi bwashojwe igice igihe isukwa ry'umwuka wera ku munsi wa Pentecoste buzasozwa mu buryo bwuzuye mu isukwa ry'ubuntu bw'Imana butangaje buzarangiza umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza intambara ikomeye hagati y'ikiza n'icyubi izarushaho kugira umurego kugeza mu bihe biheruka mu gihe byose byabaye Satani yakomeje kurwanya itorero rya Kristo afite umujinya mwinshi ariko ina Imana ikomeza kugirira ubuntu iryuzuza umwuka ngo abantu bayo bahorane imbaraga bakomeze guhagarara badatsinzwe n'imbaraga z'umubi hano mu gihe umuhanuzi wari hanuraga yerekanye ko mu minsi izasoza amateka y'isi uyu mwuka wera abantu bazawusukirwa abana bagahanura abasaza bakarota ngo habaye gusohora kw'igice mu gihe cya Pentecoste ariko noneho buzasohora ku buryo bwuzuye ubwo tugiye kwinjira mu isaha ya 11 mpamya ko turi mu bungubu kuko twayinjiyemo guhera twayinjiyemo hashyiriye ikindi tuyinjiyemo isaha hagiye gusukwa imbaraga y'umwuka wera mu buryo bwuzuye ngo dusobanukirwe umurimo tubashe kurwanya ngo umwuka wera ngo wakore kwa n'abana b'Imana ngo washe kwa mwitoro kuko Satani yari kurwanya itorero iyo hataba umwuka wera nta dini rari kiriho uyu munsi kuko Satani ntiyifuza ko abantu bavuga Imana mu buryo bwe bwose baba bayiririmba baba bayisenga baba bakora ikintu cyiza ariko ngo umwuka wera mu gusukwa bagiye uhabwa abantu bamwifuza ngo babashe kurwana kandi bashikame Petero nawe yabigaragaje neza hano ego igihe yari amaze kubwiriza abantu benshi barangije ati dukore iki nimwihane nimumara kwihana mukabatizwa hanyuma noneho ino mana y'umwuka wera namwe muyihabwe kuko atari iyacu gusa ahubwo namwe n'abana banyu ni yanyu Jean Bernard washaka kwenda ngo kwereke yagwe mu manza mwihane kuko atabwe ngo umwuka ari mugiye kubona kano kanya noneho mubatswe nyuma umwuka wera ni imbaraga y'ijuru ihabwa abana b'Imana ngo bashe kurwana urugamba mbega ni ibikoresho ni igikoresho cy'ibanze ni imbunda ikomeye ni umuyobozi ni nka ni nk'icyuma cya abusoro cyangwa dira kiyobora abantu ari ku rugamba kandi noneho ihabwa umuntu wihannye tubona neza intumwa ukuntu byagenze zari cyezeje mu cyumba cyo hejuru uribuka umupfumu Simoni umupfumu Simoni abonye bakirije abantu ati rwose ni abahangahe mukama kuri iyo mbaraga byakoze n'umwa igice cya munani ati mbahangahe mume kuri iyo mbaraga iyo bamuha umwuka wera atarihana yari kumufasha mu bucuruzi bwe kandi wari gukora ariko kuko umwuka wera ugomba guhabwa abana b'Imana amaze gutegwa kuwukoresha ntawe bamuhaye niyo mpamvu usukirwa umuntu amaze kwihana ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba igihe kinini nta mwuka wera afite kuko atari yihana kandi akora imirimo
mu gihe intumwa zagombaga kujyana ubutumwa bwayo ngo zibushyire abari mu isi kandi bukomeze kwigishwa mu bihe byose bahawe ubushobozi batari basanganywe no kumurikirwa n'umwuka ariko uko itorero ryegerezaga gucungurwa kwaryo guheruka Satani azakoresha imbaraga yimazeyo yabamanukiye afite umujinya mwinshi aziko yu afite igihe gito kuza kuwa mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma mu myaka 5600 icyo kiremwa cyahoze ari umukuru w'abandi bamarayika cyakoresheje ubushobozi n'ubwenge cyaremanywe kugira ngo kiyobye kandi kirimbure Satani azongeranya ubugome n'ubucakura muri icyo gihe cy'intambara heruka kugira ngo arwanye ubwoko bw'Imana muri icyo gihe cyakaga abayoboka ba Kristo bakwiriye kuburira bari mu isi ngo bitegure kugaruka k'umukiza kandi ngo bitegure guhagarara badatsinzwe mu gihe azaba agarutse mutariho umugayo mudafite ikizinga mu maso ye muri icyo gihe itorero ry'Imana rizaba rikeneye imbaraga y'ubuntu bwayo nko mu gihe kinumwe Satani yari umumarayika bamwitaga Lusoferu yari umutwara mucyo witwa Lusoferu yari afite ubwenge mu ijuru ntawa murutaga n'ubyibuka mbega ni ukuvuga ngo imbaraga yakoreshaga izo mbaraga mu ijuru ntabwo yazatwe yazimanukanye kuri iyi si arakwegeye kwesha ubwenge kandi none azimanika azamanukana afite umujinya kandi azi neza ko afite igihe gito rero iyo hataba umwuka wo kureba bwa mbere nta gihe byari kumara atarimbuye isi ngo ayirangize none ngo uyu munsi rero arimo arakora ibintu nka dabu azi ko ugiye kirangiye ngo arakora mu buryo bwinshi cyane ngo arimbure niyo mpamvu rero kuko tujya mu gihe giheruka ari finale iyo abakinnyi ngiye gukina finale janvier iyo abakinnyi ngiye gukina finale ubyibuke bagira imyitozo irenze iyo bari basanzwe bafite iyo ingabo zigiye kujya ku rugamba bitewe no gukomera ku rugamba nabwo zigira imyitozo itarimo impuhwe na nkeya sinzi wagiye ujya mu matorero atandukanye y'ingando wabonaga ibintu bikorerwamo bashaka no gufata igihuru cy'imama bavuga ngo mumanuke mumucemo mugacamo abacitse ibisebe abagize ute hari n'igihe bafataga ibyondo bakavanga n'umukungugu bakavuga ngo ni mwoge ariko noneho uyu munsi wajya ingano zagiye kurangira byabaga bibi impamvu ni izihe ni uko abantu baga bagiye kwinjira mu gihe gikomeye bagira ngo ibintu by'imiteto bibashiremo bibakamure nimara kubakamura binjire mu kazi nabo nta gusaka kurimo noneho umva iki kintu Dani ego umuntu maze Satani amaze imyaka 5600 yitoza uno murimo yitoza ku rugamba ruheruka ni umuntu ufite inararibonye nta kintu akora buretse icyo cyonyine atuzi neza ni ukuvuga ngo we yatangiriye uwo mwaka wa mbere uhera utangira ku 5600 azi ko afite igihe gito kandi neza ugiye hanyuma noneho ibaze noneho umuntu ugiye noneho gukina finale muri iyi minsi turimo hakenewe imbaraga irenze cyane vihehe niba tuzi neza Satani akaba tuzi neza nako dukeneye kumumenya neza kuko nitutamumenya ubundi biba byiza ko igihe ugiye gukina n'ikipe ubuzi abakinnyi bayo bakomeye n'aboroheje nanjye mbibona niba tugiye gukina n'ikipe ikomeye ugasanga hamwe hari umukinnyi ukomeye bamuhaye abantu bari bamufata niba rero Satani atuzi neza muri iki gihe giheruka reka natwe tumumenye nako dukwiye kumumenya bityo imitwe akoresha nabwo twatuyiza hari umuntu wambwiye ati nushaka gutsinda umuntu umuporofe cyangwa se umwarimu uzabanze umwige ukabaza mbere yo kwiga ibyo atanga uzabanze wige we uzabanze umwige bivuze ngo natwe rero dufite kwiga Satani tukamenya amayera akora akoresha kandi nta wundi wabidushoboza ikibazo nakora janvier abaduteze amatwi bari mu mpande enye z'isi Satani we arimo aritegura imyitegure igeze kure uyu munsi ni abantu biteguye kujya ku rugamba wenda mudusubize utekereje ibyubamo ibyo wirirwamo umeze nk'umuntu uteguye kujya guhangana n'umuntu umaze imyaka 5600 akakwitegura kandi muvandimwe ntabwo ino ntambara ari amasasu ari mubiri ahubwo ni intambara itagaragara yo mu mwuka
mbese uriteguye hari ibintu byakunze kubaho iyo abana begeje kwandika ibizamini buri wese usanga ari bizi nikayi aturuka muri ya makayi yo hasi yose agenda areba umutego mwarimu yazamutega ne gusanga uyu munsi janvier abana b'imana bari bize barimo bariga kubijyanye n'urugamba bagiye kwinjira muri heruka tuzabibona imbere mu iki gitabo n'ubundi bavuze ko turi ku rugamba hanyuma ntabwo ushobora kujya ku rugamba utaritoje ugomba kwegura intwaro zawe ugomba gushaka ibikoresho byose kandi nono ugomba kwiyandikisha hehe muntwa mungabo mungabo nize amagambo akomeye muri cyo gitabo kinamara ikomeye tuzanye tuyabona ngo abantu batarimo bitoza umunsi batarimo bitoza kwizera amasezerano y'Imana batarimo bitoza gukorana nayo ngo bazahatirwa gukora ibintu kandi bitagishobotse Imana yavuze ngo nunyo umuronzi ari kumwe nawe nucira mubazi ntabwo uzashya kuko n'ubutegeka Imana yawe so noneho abantu b'ibintu ntabwo bari babyizera igihe kizagera kibasabe kubyizera kandi bitarashoboka kuko nkwereke tugiye kwinjira mu gihe aho dufungirwa amazi n'umuriro ibyo kurya ntibiboneke ibyo kunywa ntibiboneke aho umubyeyi n'umwana batandukana nta muntu ubasha kuba yatakiri wa mutabare noneho ahantu haza bagomba gusohora amasezerano Imana yasezerano ubwoko bwayo wowe rero utarayasezerano utarayize nta ruhare uzaba uyafiteho uzirwanira wigokere kandi ntabwo uzabishobora ahubwo niwo mubabaro bavuze uzaturuka mu byago bizakira mu minsi y'imperuka nicyo gihe cyo gusarura ikintu wabibye uyu munsi dukwiye kwitoza kubana n'Imana nakunze umuvandimwe nawe tukiri kumwe yega mbwira ngo tubwire abantu gupfukama mu materano bagiye gusenga sinzi tuzabibona mu gitabo numero utuma ku basore umuntu utarwaye amavi utarwaye umugongo ari ahantu hamwemera gupfukama ukabona asenze ahagaze basobanuye ko ni umugisha w'Imana tuba turimo twibuza ngo abana b'Imana igihe agiye gusenga bose ngo bakwiye guca bugufi bagapfukama bagaha Imana icyubahiro niba wibuka hari amagambo twari turimo tureba mu gitabo muri Korowani y'Abisilamu ubushize niba twari turi kumwe aho bavuga ngo Satani yavuye mu ijuru kubwo ko nkakuramya Imana apfukamye ngo ntiyifuzaga gupfukamira Imana mu buzima bwe ngo no ku isi ahageze yabujije gupfukamira Imana niko bimeze n'ubu ngo no ku isi tubwabe kuzana gupfukamira Imana icyo ndi impamvu uvuze ibi mureba ngo niba umuntu atashaka gupfukama n'imiro tubiri ngo asenge none iki gitabo kinama iki kivuga ngo tuzasabwa gupfukama amasaha arenga atatu twinginga Imana tuyibaza niba ibyaha byacu byose byarababariwe niba nta cyasigaye twinginga ngo uduhe imbaraga zo kurwana n'umwanzi kuko urugamba rumeze nabi ntabwo ibintu bizakora ku muntu uzatarabimenyereye twakibukiranye amateka janvier mu mwaka w'icya 1994 uribuka ibyabaye mu gihugu cy'u Rwanda hari abantu bafite amamodoka ubuzima bwose bamenyereye ko bukorerwa n'imodoka ni ubuhamya bwatanzwe mpari aho umuntu washaka kumwirukankana we agatwara imodoka ukore ku muvuduko imodoka igendaho ariko bitewe n'abantu bamwirukankaga akabura imodoka ntabwo irimo yirukanka agahitamo kuyivamo ngo yirukankisha amaguru amaguru atitoje mu myaka 20 ishize akumva ko uwo munsi aramutabara ese byari gushoboka byari gushoboka gute niba imyaka 20 yose amaze yumva ko ahantu hose agiye agenda n'imodoka nakunze kubibwira abantu ndi Kigali n'uyu munsi ndacyabivuga ni gute umuntu rwose agiye gukora urugendo ava ku rusengero rutavamo n'isaha imwe n'amaguru ukabona yinjiye muri basi yateze agiye yicaye nta gahunda imwe ukaza afite kamemo mu gitondo mugahura yirukanwa mu muhanda muri siporo tuzasabwa gukora ibintu twari gukora tugifite umwanya ariko ntibizakunda jambe kandi ngoza kandi ugatobera ntarakumiza ntarakumiza gusoma ntabwo ukaza ariko wenda ugatekerezeho nawe Yesu mu ishyamba ry'i Getsemani yasabye abigishwe kubana nawe amasaha angahe n'ubyibuka wenda uza gusoma muri bibiliya yarabwiye ngo ntimushobora kubana nanjye byibuze n'isaha imwe gusa n'isaha imwe basaga ngo mwihangane tubane byibuze mu isaha imwe gusa
niki nabasabaga petero ndashaka kwiyanguza kubenda kubitekereza iyo baza kubana nawe muri asahimwe ngo zambaraga Yesu yabonye cyagiye abone ihumure nabo bari kubona ihumure bityo bakinjira mu rugamba nta kibazo bafite aho Yesu atinda nawe kwatsindira ariko kuko isayo kwitegura urugamba bayisinziriyemo igihe petero urugamba rwamutsindaga amaze kwihakana Yesu hari mu gicuku petero ngo yarasohotse agenda ataza aho agiye ajya hahantu Yesu yasengeraga mu ishyamba yaritsemane yewe Yesu yunamyeho petero narongera ryunamaho ntabwo petero yagarutse ntabwo aza kimwe gikundi hari nijoro Yesu yapfuye saa cyenda z'umugoroba ku gitambo cya nimugoroba petero ataragaruka yari amaze amasaha angahe ubwo yari amaze amasaha angahe asenga petero ni menshi petero ntiyongeye kugaragara agaragara yongeye kugaragara ari aho ngaho asenga ubwo yagaragaye agenda atazagiye ngo aragenda ajya kuri ryabo yarunama ajya gusengerayo yari yasabwe kubana na Yesu isaha imwe gusa ngo imbaraga Yesu ari bubone na petero aze kuzihabwa mise ntekereza umwanya dupfusha ubusa twakagombye kuwukoresha ukuri ariko ikindi dukwiye kumenya si ko amahirwe petero yagize tuzagira natwe ngo petero yasohotse ntate aragenda ngo agwa kuri rya bose asengagaho kuva igicuku cyose ntiyagarutse ukundi ntiyongeye kuboneka mu bantu n'igihe Yesu yavugishaga Yohana petero ntiwaruhari yarimo gusenga ukwiye kubitekerezaho hagiye kubaho igihe wambukanye ijambo ngo Yesu yaje abwira abigishwa ngo nabinyino tubane biranga noneho please nimusinzire ikintu cyanunguye nta n'umwe wasinziriye se n'uyu munsi yagiye kuvuga ijambo mwisinzirire hagiye kuvuga ijambo ngo umurimo urarangiye ufite icya cumi agumane uwo nguwo arye uwo gukuza ku rusengero byagoraga uwo nagume mu rugo igumire mu rugo uwo kumva ibyigisho barabitambuka buri munsi babwiza babwiriza humura ntabyo nyira kumva ntabyo ariko iyo magambo yavuzwe muri Amosi igice cya 8:11 baravuze ijambo ngo hazabaho inzara izatera inkumi za nkumi nziza ziri mu masoro zisokoza imisatsi ba basore biri kubaterura ibyuma ba bagabo banezerewe biri kubicaye mu ntebe ba bagore bamva batakanagira hasi bahora muri za FDN na za Bradishawe ngo hazabaho inzara bazambaye ibitenge ku mitwe birukanke bava ku nyanja imwe bajya ku yindi ngo atari inzara yo gushaka ibijumba cyangwa amazi yo kunywa yo kugira inyota y'ijambo ry'imana gusa bazanye bavuze ngo nihehe itsinda risenga ryasengeraga yenda ku rusengero hakiri umwuka wera ngo bagende bapfukame ku rusengero y'amateraniro yahoze abera ngo igihemo basenga bumva ijambo bivuga ngo byaratinze bagaruke amahoro bazahabonera bagaruke ati hari ibyigisho byabaga kuri YouTube bajyeho nibabibona bize baciraho iteka ngo hazabaho inzara ba bantu bademareye ngo bazirukanka baruhe bananirwe nshuti muvandimwe koro gifite uburyo niko indirimbo ivuga turacyari gusoma satani azongeranya ubugome bwe muri icyo gihe cy'akaga abayoboke ba kirisito bakwiye kuburira bari mu isi ngo bitegure kugaruka k'umukiza kandi ngo bitegure guhagarara badatsinzwe mu gihe azaba agarutse mutariho umugayo mudafite ikizinga mu maso ye muri icyo gihe itorero ry'imana rizaba rikeneye imbaraga y'ubuntu bwayo nko mu gihe cy'intumwa nahishuriwe n'umwuka wera ngo nerekane amateka avuga umurego w'izo mpaka ziri hagati y'ikibi n'icyiza kugira ngo mburire abantu by'umwihariko ibigiye kuba nagiye ngira iyerekwa gira ibyabaye inshuro nyinshi mu myaka myinshi yakurikiyeho uko amakimbirane yakomeje kuba hagati ya kirisito igikomangoma akaba n'umukiza na satani isoko y'ikibi byose n'ibyaha wabanjije bose kugomera amategeko y'imana mujakazi w'imana eri n'abayiti arimo aravuga ngo uburyo yagiye abona uburyo intambara izaba imeze hagati y'ikiza n'ikibi hagati y'umwana w'imana usumba byose wacunguye isi acunguye amaraso ye na satani wabanje kugumira amategeko y'imana ku isi imbere ya bose ngeze hehe
amategeko y'Imana. Urwango Satani afite kizito rwakomeje kugaragarira mu gutoteza abayoboke be, uwo mutima wo kwanga amategeko y'Imana, ibyo bitekereza akoresha ashukana ibinyoma akabisimbuza ukuri, amategeko y'abantu akayasimbuza amategeko y'Imana, abantu bakemezwa kuramya ikiremwa aho kugisena no abantu bakemezwa kuramya ikiremwa aho gusengwa umuremyi, ibyo byose bigaragara mu mateka yose yabayeho. Umwete Satani afite wo gusebya imico y'Imana ngo atuma abantu batekereza umuremyi wabo nabi, bamufate nk'uteye ubwoba, bamwangaho kumukunda, kugerageza gupfobya amategeko y'Imana ngo abantu biyumvemo ko bafite umudendezo wo kutayakurikiza, gutoteza no kwirengagiza no kurenganya abatemera ibitekerezo bye. Byakomeje kugaragara mu mikorere iye ibihe byose, ibintu byose turi kubona janvier ushobora kugira ngo ubundi ubona abantu bafite imize nyungu, ariko kuko hari imbaraga batwaza igitugu y'umwanzi, abumvira Imana baratotejwe, ibishushanyo birasengwa, abantu barashukwa kugira mu bintu by'isi bitazabakiza kubera Satani, kubera ibintu byose Satani akoresha. Kandi uyu muntu yanze Yesu kuva kera, ariko uzana birebe neza no mu kigiye cyanone ushobora kuba mfite inshuti yanjye tukaba tubana gutyo, sibyo? Umva na mutima wa Satani tukaba tubana, hanyuma nkamenya ko akunda nda Danieli kandi tuzirana, nzumva umutima nanjye wanze inshuti yanjye. Ibi bintu rero Satani n'ubundi nibyo akora, kuko yanze Yesu kuva kera, natwe ashaka ko twanga Yesu n'amategeko ye, ibyo tukabyumva nabi tukabiha imbaraga nkeya, ubundi se umana ibintu by'umudendezo ntago ya ibintu nk'ibyo bisa gutyo jambo, mwarushwa n'iki n'amategeko? Nyemera negere ku musozo. Bizwi neza cyane mu mateka y'abakurambere, abahanuzi, intumwa barenganye kubwo kwizera kwabo ndetse n'abagorozi mu ntambara ikomeye iheruka. Satani azakoresha ubwo bucakura nanone, azagaragaza uwo mutima w'ubugome akore nk'uko yakoze mu bihe byashize, ibyabayeho bizongera bibeho, uretse ko iyo ntambara izagaragaramo akaga iyi si itigeze igira mbere hose. Ubushukanyi bwa Satani buzarushaho kuba bubi cyane, imitego ye myinshi kugira ngo abone uko ayobye ari intore nabishoboka, nk'uko umwuka w'Imana yamishuriye ukuri kw'ijambo ryayo n'ibyabaye mu bihe byashize n'ibizaba mu bihe bizaza. Nararikiwe kumenyesha abandi ibyo neretse bihishura amateka n'impaka by'ibihe byashize, zikaba zinakomeje guca ibintu mu bihe by'ubu kugira ngo abantu basobanukirwa kaga kagiye kubaho. Kurushaho gusobanura ibyo, nagerageje gutoranya no kwegeranya ibyabaye mu mateka y'itorero mu bihe bitandukanye, nerekanye uburyo uko kuri kwarakaje Satani kuba imbarutso y'urwango rw'itorero ry'abakunda iby'isi. Ibyo byahamijwe n'abakomeje gushikama kukuri, uko ukuri ntibakunda gukundira ubuzima bwabo ahubwo bemera no gupfa. Muri izi nyandiko dushobora kuhabona inshuro y'intambara ituri imbere, tubifashijwe n'umucyo dusoma mu ijambo ry'Imana no kumurikirwa n'umwuka wera. Dushobora kubona uburiganya bw'umubi n'akaga gakomeye kazibukirwa n'abazasangwa badatunganye imbere y'Umukiza agarutse. Ibihe bikomeye byabayeho mu iterambere ry'ubugorozi byabaye ifatizo by'amateka azwi neza ku isi yose y'abaprotestanti, ni ibintu byabayeho uwo ari we wese atahinyura. Ayo mateka muzayasoma muri iki gitabo mu buryo burambuye. Ngiryo ijambo ry'ibanze mwashuti mwe. Uyu muja w'Imana yerekanye ibintu bijambiye, yerekanye intambara abana b'Imana agiye kurwana kandi bikazarangira batabawe n'umwami wabo cyane. Arangije ntibyasozaho, yerekana n'akaga kazarwa kazajya n'ibintu bibiri kazabanywa n'abantu Satani yashutse bakamwemera nabo bakamera kwashuka nabo ngo akaga. Dusoma igitabo cy'umugenzi tuzahagera ngo igihe mu Kristo kazabirebaga wa mukobwa Mbabazi ngo igihe arebaga abantu muri Gihonomu uburyo kibariraga batukana bavuga ngo iyo mudukubite muzi ko akaga gatagejeje ari akangaka, ariko tukumva ibi bintu
uyu munsi abantu iyo tuvuga ibintu babona turabaka babona turi abantu babuze akazi dukora babona turi abantu bafite n'izindi nyungu ariko hazaba igihe ngo ijambo iyo nkubita kwari uzi ko akazi gategeje umunyabyaha ari aka ngaka iyo nkubita ariko ibintu nkabyumva neza ibyabaye nibyo bizongera kubaho ariko igitangaje byo bizaba ibyo mu minsi imeruka bizaba birenze ntago byigeze kubaho eh jambe nigeze ngira umunyeshuri niya ngira umunyeshuri mu gihe imyaka ibiri ari umunyeshuri udaho ibintu byo kwiga agaciro tukoze igihe konkuru yazaga konkurira mutsinda imutsinze cyari igihe cy'uko ziteguye kwandika n'ibizami bindi bisoza amashuri yararimo yaragiye kwandika ibizami by'umwaka gatatu turokome ndabyibuka rimwe ubwo turimo twiga ndimo nigisha imibare numva umunyuko aravuga ati ko ibintu ari kubyumva niba kuko inkoni nkuko mama yivuze iramuka ibi yabifasha wankubise ku bintu nkabyumva ariko utekereza ko zari inkoni zingana ikeneye kumukubita ngo abashe kumva amasomo y'imyaka itatu atigeze yiga ni ikintu giye kuba abantu bagiye gusabwa ngo iyo mubona utari kumva ibyo mutubwira mukadukubita ariko tukumva ubutumwa iyo mubona nta bundi buryo mwe gukoresha ngo mwatubwiraga yuko ibintu ari amahoro mutubwira ko nta mpamvu yo kubikomeza mutubwira ko mu nyandiko z'ibanze bavuze ngo mwatubwira ko batwigisha ibikomeye ngo arabaka ngo mukatuza kubakurikira ariko nshuti muvandimwe mwatubwira ko ibintu byoroshye kwita igihe ijya mu ijuru twamaze kubibona wari umusogongero janvier izo nyandiko z'ibanze wari umusogongero tugiye kumva yari umusogongero muri make tugiye kureba ibintu bibiri tugiye kureba intambara ikomeye hagati n'ikiza n'ikintu tugiye kureba n'ibihembo kuri buri umutwe bitewe n'aho umuntu yarwaniye tugiye kureba amayeri ya satani agenda atega abantu kandi tugiye kureba n'uburyo yesu kirisito aturwanira umunsi ku wundi ni ukuri janvier sinzi niba hari ikintu wakongeraho niba ntacyo twasoza kugira ngo turarikire abantu kuzabana natwe mu cyigisho cya mbere kivuga ngo irimbuka rya Yerusalemu niba intambara ikomeye tuzakitangiriye izabitangiriye niba nta kindi twasenga reka tubwire abantu ko witeka bakunda kandi yifuza ko muhinduka rwose ni ukuri kandi ni ukuri muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura uko niko turimo guhishurirwa muri iki gitabo reka umwuka wera azabahatire muze kugira ngo tuzigane kino gitabo reka uwiteka tugire neza dusengere urakoze imana y'urukundo uhoraho wowe utajya ubura kugenza abana bawe uhabwa icyubahiro tugushimiye umugisha wawe tubonye muri uyu mwanya ni iby'agaciro ntacyo twabigereranya ubwo uduhishuriye amagambo yawe ukaraduye na mwuka wera dushobora kubyumva neza duhe kuyagenderamo twapfushije umwanya ubusa mu bitagira umumaro mu mvugo mu myambarire mu bintu by'ubupfapfa by'amatagaragaza nyamara kano kanya wongeye twibutsa ko intambara ituri hafi turi muri cya gihe wowe na rwego mwe murimo igihe mwe muri gitsemane turinde kongera gupfusha umwanya ubusa tubare aho twarindagiye noneho utugarure uduhe imyitozo nyayo kandi twemereye kwiga nyagasani sengeye abana bawe bazumva iki cyigisho buri wese azakigira iki ntihazagire ukerekeza mu itsinda runaka ngo yumve ko ari undi kigenewe ahubwo buri wese umwuka wera azamufashe akiyerekeze mu ruhande rwe ngaho ubuntu bwawe n'amahoro ni bubane n'imitima yacu uduhe imbaraga kugira ngo dukomeze uyu murimo mu izina rya yesu amen.